kuryama no kubyuka ni imbabazi z'Uwiteka. Bene data, igitondo cyiza kandi cy'umugisha cyangwa se igicamunsi cyiza bivanye n'aho buri wese aherereye ku migabane itandukanye y'isi. Mwese mwemeye gufatanya natwe gusangira ifunguro ry'umunsi kandi rya buri gitondo. Insanganyamatsiko ya none kuwa 23 Mata mwaka 2025 kuwa gatatu iragira iti: nurwanirira Imana ishyaka nayo izari kurwanirira. Nurwanirira Imana ishyaka nayo izari kurwanirira. Mbere yuko dusoma ijambo ry'Imana, reka tubanze turirimbane indirimbo ya 210 yo mu ndirimbo zo gushimisha igira iti: nimuze ngabo za Yesu. Niturangiza dusome ijambo ry'Imana yashyize ku mutima wanjye.
cyane bene data, mukomere cyane, mugiye kunesha, muhabwe ingabire nziza z'abatabarutse. Imana y'amahoro ikomeze kubana namwe bene data. Reka dusome ijambo ry'Imana. Igitabo cyo kubara ibice 25 umurongo wa mbere kugeza kuri 13 haravuga ngo Abisirayeli basenga ibigirwamana Uwiteka abahana. Abisirayeli baguma i Shitimu, abantu batangira gusambana n'abamowabukazi kuko babararikaga ngo baze mu itamba ry'ibitambo by'imana zabo. Abantu bagatonora bakikubita hasi imbere y'imana zabo. Abisirayeli bifatanya na Bayali y'i Pewori bikongereza uburakari bw'Uwiteka. Uwiteka abwira Mose ati, teranya abatware b'abantu bose umanike abakoze ibyo imbere y'Uwiteka ku zuba, kugira ngo uburakari bw'Uwiteka bwinshi buve ku Bisirayeli. Mose abwira abacamanza b'Abisirayeli ati, umuntu wese muri mwe yice abo mu bantu be bifatanije na Bayali y'i Pewori. Umwe mu Bisirayeli araza azanira bene wabo umumediyanikazi mu maso ya Mose no mu iteraniro ry'Abisirayeli. Baririra mu muryango w'ihema ry'ibonaniro, baririra ku muryango w'ihema ry'ibonaniro. Finehasi mwene Eleyazari wa Aroni umutambyi abibonye ahaguruka hagati mu iteraniro, yenda icumu akurikira uwo Mwisirayeli mu ihema, abahinguranya bombi, uwo Mwisirayeli n'uwo mugore, bimufata ku nda ye. Mugiga ashira ubwo mu Bisirayeli. Abishwe na mugiga iyo bari inzovu 2,410. Uwiteka abwira Mose ati, Finehasi mwene Eleyazari wa Aroni umutambyi atumye uburakari bwanjye buva ku Bisirayeli, kuko yafuhiye ifuhe ryanjye muri bo, agatuma ntarimbuza Abisirayeli iryo fuhe ryanjye. Nuko none vuga uti, dore muhaye isezerano ryanjye ry'amahoro rizamubera hamwe n'umuryango, hamwe n'urubyaro rwe, isezerano ry'ubutambyi buhoraho, kuko yarwaniye Imana ye ishyaka agahongerera Abisirayeli. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Ihame cyangwa se muri kamere y'Imana nuko igirira neza abeza n'ababi, ariko kandi abayirwanyije ntabwo bagwa neza. Bagira neza abayirwanirira ishyaka, ariko nanone abayirwaniye ishyaka ntabwo birengagiza Abisirayeli. Abisirayeli bamaze kurengwa, batangiye gusenga ibigirwamana, Uwiteka arabahana, abatera indwara ya mugiga, bifatanya na Bayali. Uwiteka abwira Mose ati, teranya abatware b'abantu bose umanike urutonde rw'abakoze ibyo imbere y'Uwiteka ku zuba, kugira ngo uburakari bw'Uwiteka bwinshi buve ku Bisirayeli. Mose abwira abacamanza ati, umuntu wese muri mwe yice abo mu bantu be bifatanyije na Bayali y'i Pewori. Umwe mu Bisirayeli araza azaniye bene wabo umumediyanikazi mu maso ya Mose no mu iteraniro ry'Abisirayeli, baririra ku muryango w'ihema ry'ibonaniro. Finehasi mwene Eleyazari wa Aroni umutambyi abibonye ahaguruka hagati mu iteraniro, yenda icumu akurikira Umwisirayeli n'uwo mugore, rimufata ku nda ye. Mugiga ashyira ubwo mu Bisirayeli. Abisirayeli bishwe na mugiga bari bageze ku inzovu 2,410. Ku 10 hatubwiye ngo Uwiteka abwira Mose ati, Finehasi mwene Eleyazari wa Aroni umutambyi atumye uburakari bwanjye buva ku Bisirayeli, kuko yafuhiye ifuhe ryanjye muri bo, agatuma ntarimbuza Abisirayeli iryo fuhe ryanjye. Nuko arangije
nuko none vuga uti dore muhaye isezerano ryanjye ry'amahoro rizamubera hamwe n'urubyaro rwe, isezerano ry'ubutambyi buhoraho, kuko yarwanije Imana ye ishyaka agahorera Abisirayeli. Mu murimo w'Imana ukwiye kugira nawe agatendo cyangwa agashya ukora mu murimo wayo Imana izakwibukiraho, nk'ako Finehasi yakoze, agakora agashya mu kwirwanirira ishyaka, haba mu kuyivuga aho bayipfobya wowe ukayihamya, aho bayitesha agaciro wowe ugakomeza ukayigaha, ahatavugwa cyangwa se hatari izina rya Yesu ukarihamya, hamwe n'utundi dushya udutendo dutandukanye. Imana nayo ijya yibuka udushya cyangwa se udutendo umuntu aba yarakoze mu murimo wayo. Imana nayo igihe runaka izagira icyo igukorera udushya nawe nk'utwo wagiye ukora, kugira ngo ikunezeze, ikurwanirire ishyaka. Nuyirwanira ishyaka nayo izakurwanirira irindi. Aho abantu batari kurwaniriyeyo iri kurwanirire kandi yigaragaze. Mbese haba hari udushya waba warigeze wayikorera uyirwanirira ishyaka, nawe kumenya uko uhagaze, kugira ngo Imana ijye ibona ko uyikunda, nk'uko ijambo ryayo rivuga ngo ukundishe Uwiteka umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose n'ishyaka ryawe ryose. Imana nayo izakomeza kurwanira ishyaka. Ijambo ry'Imana ridufashe kandi tugire neza. Amen. Data, turagushimiye, duhe imbaraga nk'iza Finehasi zo kurwanira ishyaka, aho uvugwa ibitari byo tukuvuge neza, aho bataguhamya tuguhamye, kandi tuzakomeze kugira imbaraga zo kukuvuga. Urakoze, urakarama, bana natwe muri byose, ishimwe n'icyubahiro byawe none iteka ryose. Miseze nizeye izina ryawe ryera, Yesu Kristo umucunguzi wacu. Amen. Mwari kumwe nanone nk'uko bisanzwe na mwese muri Yesu Kristo, Bishop Apollinaire Gakombe, umushumba mukuru w'itorero The Evangelical Covenant Church of Rwanda CCR. Imana y'amahoro ikomeze kubana namwe mwese bene data. Mbifurije kugira umunsi mwiza n'akazi keza. Shalom shalom, ndabakunda.